Ke mambo vipi? Wabonye udufilime twinshi, aka koko ni ak'umwaka. Dutangiye dute rero? Dutangiye batubwira ngo amazina ye yitwa Sonia Lola, ni Umuhinde ariko wavukiye muri Pakistan. Ehe, ati afite imyaka 18, ababyeyi be bamuzanye mu Buhinde, bamushyingira umugabo w'umuscientifique ukomeye cyane bitaga Siddharth Arya. Ati ariko nyuma yo gushyingiranwa na Siddharth Arya, haje kubaho ikintu gikomeye cyane kimeze nk'ijoro ry'umwijima cyangwa se ry'icuraburindi. Ati hari ikintu kimwe Siddharth Arya yizeraga, abandi bascientifique bagenzi be barwanyaga cyane. Yizeraga ko umunsi umwe azavugana n'ibiremwa biri mu isanzure. Ati iki gitekerezo cyaje kubyara ibibazo bikomeye cyane ubwo yazaga kohereza amajwi hejuru mu isanzure. Byaje kuza kuba ibibazo bikomeye cyane. Yararaga amajoro adasinzira yohereza amajwi kugira ngo arebe niba hari ikintu gishyashya yavumbura. Hehe, kurikira agafilme kacu urebe aka gafilme keza cyane. Ati uwo munsi ryari ijoro ribi cyane abantu bose batatekerezaga. Sound signals भेजा करते थे। Tangiye hari utuganiriza. उसे मिल Uwo umukobwa urimo urabona niwe bita Sonia Lola. किसी न किसी ग्रह पर जीवन भी हो। Umubyeyi uri ahangaha atwite rwose, ubona asa nkaho ari umubyeyi mukuru. दूसरी दुनिया Yicaye ahangaha arimo araboha. Hakuno ino signal iroherezwa. चित्र बनाए थे। Signal hakuno ino, mwibutse ngo hari umugabo w'umuscientifique utajya usinzira, arara yicaye yohereza. में sound signals भेजा करते थे। उनका कहना था Arakanda, arasendinga. थी और हम Arakanda, arohereza. में घूमती रहती है Arohereza, imibare irazamuka, irazamuka. कि किसी न किसी और Mwibutse batubwiye ngo uyu mugabo ntabwo ajya asinzira, akeneye kumenya no kuzavugisha ibiremwa biri mu ijuru. Arasohoka hanze, ibitotsi bije, umuriro uvaho ako kanya, signal ziragenda. Sasa ndagira ngo ukurikire filime urebe. Ageze hakuno ino atangira kumva amajwi, arebye asanga birimo biramusubiza, abona kompiyuta itangiye kuresevinga. We, ndagira ngo ukurikire filime witonze. Yaraje asanga ya majwi yohereje, aho yohereje batangiye kumusubiza, baramusubiza wa. Arohereza, barohereza. Aricara, ahamagara umugore we Sonia: "Ngwino urebe." Ahamagara Sonia ngo aze arebe. Arohereza, nabo barohereza. Sonia nawe yaje yihuta igitaraganya. They are responding. Aje asanga umugabo we, reka reka, arimo arohereza. Ati Sonia, byo tubigezeho. सबको लेके इस ऑक्टोबेट के जरिए एक pattern Amubwira ati Sonia, urabona ahangaha iyo wakanze मैंने space में sound signals भेजे ukohereza और ये देखो सोनिया, ukohereza amajwi. किसी का जवाब आ रहा है। Ahangaha amajwi ndi kohereza arimo मैंने aragenda. Space में sound signals भेजे हैं। Aya ni ayanjye, ni ukuvuga ngo aya ngaya ari received, aya ni ayabo. मैं कामयाब हो गया। Aya ni amajwi yabo. I achieve the Sonia, tubigezeho. जाके स्पेस सेंटर को inform करना। Wabyizera ute? Hakuno ino Talk to you uyu yaje kubibwira abo bakorana, baramuseka koko. And asked you how the weather was on Earth. Ati none se Siddharth Arya, uri gukinara? But this is not a joke. Abagabo baramuseka ati ariko nyakubahwa, ntabwo iyi ngiyi ari imikino. देख रहे हैं आप? Ati ndakumva neza Arya. Research में लगे हुए हैं। Ati ariko se twakwizera dute? आपको कांटेक्ट किया? Kuvuga ngo wowe wavuganye n'ibindi biremwa? मैंने भी अपनी सारी जिंदगी Ati cyane rwose nyakubahwa. तरह तरह के साउंड वेव्स भेजे हैं और इतने सारे experiments के बाद Ati ndabizi neza, nohereje amajwi तो अलग अलग kandi amajwi yagiye baransubiza. Notes में भेजे। Bansubije bakoresheje amajwi nanjye nakoresheje. Om Om he's talking about. Ati ibyo bintu birashoboka ra? Ati cyane rwose birashoboka, nyakubahwa Mahindra. Oh, so they also believe in Ati oh wow, dogita mwiza cyane. Listen, Ubashije kuvugana n'ibindi biremwa. daydreaming is a very bad habit. Ati Dr Mahendra, biratangaje cyane. Hakuno no tugaruka ku rundi ruhande. Ati sorry gato nyakubahwa, ati ariko mwanyumvishe? Tamara, please Ahangaha Dr Statariya bari bamwimye amatwi cyane, bamwihoreye, banga kumwumva. Twigarukire hakuno ino, agafilime kacu karacyakomeza. Ngiye nkwibutse, nitwa Guci, iyi ni Guci Entertainment. खोज पहले एक Ahangaha agenda aganira n'umugore we mu modoka Sonia, agenda amubwira ati Sonia, bizakunda. मत करो संजय। Mwibutse, niba utarakanda subscribe kuri YouTube channel yacu ya Guci Entertainment, menya yuko uri gucikwa n'ibintu byinshi cyane kandi byiza. हमारे साथ भी यही होगा। Twigarukire hakuno ino, baratwaye imodoka, barimo barajya ahantu hamwe bajya ahandi. Umugabo we, umugore Sonia yabaza umugabo ati se ariko Dr Statariya, mugabo wanjye, करोड़ों मील दूर wizeye neza ibi bintu urimo urakora? Ati miliyoni z'abantu benshi bari kugufata nk'umusazi, wewe ubyizeye gute? गए हैं मार्स और जुपिटर पे। Space Umugabo nawe n'ibyizere byinshi ati ariko njye ndabizi neza ko tugomba kubigeraho kandi mu gihe kitarambiranye. यानी UFO Ati urabona ariya majwi? Ndagira ngo ukurikire filime. Hakurya batangiye kubona akantu gatoya, amatara y'imodoka yakajyaho avaho. ये lights on off क्यों हो रही है? Ava hajyaho. Ndagira ngo ukurikire. Radiyo iricuranga irifunga, radiyo iricuranga irifunga, irifunga, ibirahure birameneka. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Ibirahure byatangiye kumenagurika. Umugore aramwereka ati babona ikintu cy'urumuri, ati reba, reba mugabo wanjye. Umugabo ati nibyo, impfo kigabo, urumuri rwaraje rumurika I can't believe it, Sonia. Datariya mu maso. यकीन नहीं आ रहा था। Kugira ngo ukurikire filime witonze. Datariya ananirwa gukontorora imodoka. Ako kanya imodoka iba ibarengeje umuhanda koko. Imodoka yari ibiranduye koko. Umugore yaguye hasi atwite. Mwibutse kandi uyu mugore twabonye yuko atwite. Ako kanya imodoka yaraturitse. Ati oya, ntabwo byashoboka. सपने टूटकर बिखर गए। Umugore agira ati guhera uwo munsi natangiye kuba ubuzima buhangayitse. खोजने वाला Numvaga ameze nk'uwipfiriye. खुद पता नहीं कौन सी दुनिया में। Ati numvaga kuba kuri iyi si nanjye ubwanjye nta kintu na gito byari bimariye. रहती। रोहित भी छोड़ Ati numvaga ameze nk'utariho. Ati ariko umwana we आ गई। Navuka nzamwita Rohiti. सुनकर Ahangaha umugore yaje kwa dogiteri history समझ में आ गई है। Kuganiriza umuganga. Ndagira ngo ukurikire filime. ये रोहित के दिमाग की X-rays हैं। Dogiteri aramubwira ati urabona umwana wawe afite ikibazo ku bwonko. दाग Ati iyi ndwara हैं bayita daco. जो दिमाग Ati ni indwara tutabasha kumenya keretse tukwandikiye ukajya mu bitaro byo muri Delhi. Delhi ni umujyi wo mu Buhinde ukomeye cyane. जब आपका accident हुआ Nta bushobozi na buke mfite bwajya muri Delhi. Delhi थी। Ati byanze bikunze umwana wawe agomba kuvuka afite ikibazo ku bwonko, ntabwo tuzi neza ngo ikibazo ni ikihe. ये हिस्सा damage हो Gusa witonde, uraza gusobanukirwa ucyumva ari guca agafashemo ibintu byose ni neza cyane. गई है, इसीलिए पढ़ाई लिखी Umugore baramweretse, baramusobanura neza, bamubwira indwara umwana we arwaye. लेकिन उसका दिमाग 2-2.5 साल के बच्चे जितना Muganga nawe अब afraid aza hakuno no kumusomera. ही उसकी मानसिक उम्र कम ही रहेगी। Aramusomera. लेकिन डॉक्टर साहब, Aramubwira ati indwara umwana wawe arwaye yavurwa n'umudogiteri udasanzwe. Ngira ngo wumve ubwo uyu muganga yamuciye intege. Gusa nyine umubyeyi nta kundi byagombaga kugenda, yagombaga kwihangana akiyakira. इस केस में कामयाबी की chances बहुत कम है। Ahangaha umubyeyi yabwiye umudogiteri ati ariko wibuka ko ndi umugore wa Siddharth Arya. Dogiteri ati ndabizi neza cyane ko uri umugore wa Siddharth Arya wapfuye. Umugore ati ariko ntabwo yapfuye, azagaruka. खो चुकी हूँ। Tazagaruka. Umugore ntabwo arabasha kwakira neza yuko umugabo we yapfuye. Gusa muganga aramubaza ati se umwana uzamwita nde? Umugore aramubwira ati se yasize ambwiye yuko nzamwita Rohit Meira. Ndagira ngo twigarukire hakuno. Sonia yazaga ahangaha ku mashini z'umugabo we zahoze ari umugabo we, agacuranga, agatangira gucuranga कम ही रहेगी। Ya majwi umugabo we yohereje. Kugira ngo ukurikire filimi byacu ntibyatinze, yaje kubyara akana, akajya kazana hano akakigisha gucuranga piyano. Akana yakise Rohiti, Rohiti Meira, akana keza cyane. Ibyacu ntibitinda, akana kakaza gukina n'abandi bana, gakubise hano kamena ikirahure. Yava ati we Rohiti. Ati yego uncle. Ati ariko Rohiti, uri mu ibirahure byanjye urabimaze neza neza. Ati Rohiti, narakwiyamye ariko ntago wumva, reka nze nzakwereka undi munsi uzakurikiraho niwongera. Amena, arongera kandi amena ikirahure cyo ku mupolisi. Ati we Rohiti we. Barakwereka Rohiti akura umunsi ku wundi. Agafilime kacu ntabwo gatinda. Umupolisi hakuno arabwanuka ati Rohiti nubakamusenya, nubakamusenya. Ati ubwa mbere ubu ntabwo iyo nshuro ari ubwa mbere, tureka nze nkukubite. Abana bose bavawe. Mwibutse Rohiti ni inshuti y'abana, yo yivukana ikibazo ku bwonko. Umupolisi ava ati riko riko riko, nubakamusenya, nubakamusenya. Arisararanga, reka reka ntiwareba. Ati mutera agapira, nubakamutera agapira, mutera agapira. Rohiti yegereye ati uncle, आपके सारे खिड़की ahubwo ubutaha ntabwo tuzamena ikirahure, ubwo tuzakuraho amabati. और कितना बड़ा होगा सही तार का झाड़ तो Ati ariko we Rohiti. Nzakugire nte? देखिए, आप हमारे दोस्त की insult Ahangaha abana umupolisi baramusarana, करेंगे। bamubikamo ubwoba. Umupolisi ati: "Ubutaha tuzayisenya." Bavuze ngo muzayisenya, ntituzayikuramo amabati rwose, ubwo निकालिए। Uzajya gucumbika pe. Umupolisi arisara, arabakanga, abana bacaho. Twigarukire hakuno ino. Rohit, जल्दी कर। रोहित बेटा, ही। स्कूल के लिए देर हो जाएगी। Mama we yarimo aramupakirira amakayi. भगवान, आज मैं नहीं Ahita abaza mama wahise: "Mama, byagenze bite ku ishuri?" Wibutse mama we yari yagiye kumufatira amanota. Please भगवान। Rohit avayo. अरे माधव को Yaje ahangaha, yicarana na mama we, aramubaza ati: "Mama, ku ishuri amakuru yaho?" जाते हैं। स्कूल में seven standard की माँ भाई। नई बुक्स मिलेंगी। तुम seven standard Aza kumutegurira ibyo kurya. मेरे सारे दोस्त जा Mama we ati: "Rohit, uyu munsi ntabwo uri bujye ku ishuri." Rohit ati: "Ariko nari bujye kureba inshuti zanjye." Ati: "Watsinzwe." Rohit yakiriye amakuru mabi. हाँ। Ati: "Birashoboka ko natsinzwe, mama?" Ati: "Yego." कभी नहीं जाऊंगा। Ati: "Guhera uyu munsi nta nubwo nzasubira ku ishuri." तो सब कुछ याद करके जाता हूँ, फिर भी वो मुझे fail. Rohit yahise yivumbura ishuri. मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, फिर किसको fail करेगा? Kugira ngo ukurikire filime, arivumbura, arivumbura. Mwibutse, yivumbura nk'umwana, ubwonko bwo ni nk'umwana. Ati: "Rohit, पास हो जाएगा। नहीं। ndagira ngo ukurikire agafilime urebe." Rohit hano yahise yivumbura ngo yatsinze. मेरा मजाक उड़ाएंगे, कोई लंबू बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा, इसलिए मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। Ati: "Ariko buri gihe ndatsindwa, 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 buri gihe ndatsindwa." Ati: "Saburine turanganya ubwenge, ariko buri gihe ndatsindwa, agatsinda, agatsindwa, agatsinda." Rohit को Kugaruka hakuno ino, भेजना तो दूर की बात है, उसे तो स्कूल में भी नहीं। Sonia yaje hano kwa dogiteri, yaje hano kwa headmaster w'ikigo. इस शहर में Aza ऐसे gusaba yuko bakwemerera Rohit ko yongera kwiga. Mwibutse, Rohit bari bamwirukanye mu kigo kubera gutsindwa. और मैं दिल्ली Ahangaha headmaster amubwira ati: "Reka reka, Rohit ni ukumushakira ikindi kigo kiri ku rwego rwe giciriritse nkawe." हूँ, उसके chairman. Mama we ati: "Ariko nakora uko nshoboye kose." बस। Ati: "Wapi, ntago byashoboka." Ati: "Ndakwinginze nyakubahwa." Ati: "Please." एक आखिरी एहसान और Ati: "Ntago ibyo ushaka byashoboka, wa mubyeyi we." Teacher बच्चों पर एहसान नहीं करते। Umubyeyi avayo, headmaster avayo, ahamagare umunyeshuri wa Rohit. उसे कोई फायदा नहीं होगा। Yaje hano abitekerezaho. कि रोहित वो Ati: "Urabizi, nabuze se wa Rohit, ndetse mubura चाहते थे। ndetse mubura ubutazongera kumubona." लेकिन फिर भी। Ati: "Nabuze buri kimwe, ubu nta kintu mfite." Please. Mfite Rohit wenyine, ndakwinginze wimubabaza. Umubyeyi yaranarize. Ndagira ngo ukurikire filime. ये आखिरी बार। Ahangaha headmaster w'ikigo yemereye ko Rohit agaruka kwiga. Rohit, ndagira ngo ukurikire mu bandi banyeshuri, mwarimu hano atanga ikibazo. और y बराबर है 8 के। Atanga ikibazo: ninde washaka x? Sabuk में लिखकर Ninde washaka gatatu akoresheje x? Rohit arandika vuba vuba. Yo, mwibutse, disi ifite ubwonko bw'abana. Reba abana yigana nabo, do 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 do, yamanitse mu banyuma. Yes Rohit. Ati: "Yego Rohit, ngwino tubwire." Y equal to कितना हुआ? Show me your answer. Ati: "Ni gute bashaka x bifashishije gatatu na gatanu?" Rohit avayo. Mwibutse, Rohit yifite ikibazo ku bwonko, yimereye nk'umwana. Mwarimu yaraje arareba. Very good. Rohit ikigaragara yari yabyishe, ariko umwarimu kugira ngo atiheba amubwire yuko yabikoze. लिखना चाहिए। Rohit, mwibutse, mwama we yaramusabiye ngo bajye bamubeshya kugira ngo atange ishuri. Baza hakuno ino, bataha biririmbira ku kagare kabo, basunika akagare. Mubwira ngo iki cyari igice cya mbere, ntucikwe n'igice cya kabiri. Njye nari Guci, aha ni kuri Guci Entertainment, agasobanuye iwacu nakagaruka. Abagiye mwakoze kuzimana, barinde. Ciao ciao, hasta la vista.